Niko kunduho, urakora icyo aho? Data yankingiranye ngo ndakurikire Uwera. Iyaba wari umukurikiye nibyo bigukwiye. Ma, urampora iki? Ndapfuye, uzicuza ariko ibyo umaze gukora. Yewe! Yeyeye, uri umwana mubi, inda yakubyaye yari kurutwa n'ivuyemo. Mawe, nagize nte? Ndapfuye, uzahura na nyina wundi di nagucura bufuni na buhoro, uzanyibuka utakimbonye. Imana y'u Rwanda, wandinze umuvumo. Kunduho, koko urakijijisha. Ariko se nakoze iki? Wangambaniye, none se aranyirukanye. Yewe, sinjya mu maso ya Rwema rwose, ngiye muri kirimbi, yewe. Ma, shyira umutima hamwe, ntacyo navuze. Ruhanga arantinya, nta wundi utari wowe wabibwiye Mbanzamihigo ko nabeshyeye Uwera. Ni ukuri mawe, niba ibanga ryawe ryo kwica Uwera ryamenyekanye, ntabwo ari jyewe byaturutse. Ubugoryi bwawe ndabuzi, wanze kunyumvira, hari ubwo ariko uzumvira ijeridi. Nkundabaga, niwe tuva indimwe, mbabarira unkize. Ubaye iki? Nkiza, nagambaniwe. Byagenze bite? Ibyanjye byatahuwe, Mbanzamihigo aranyirukanye. Ni icyo umbwira? Nabeshyeye Uwera, none Mbanzamihigo yabimenye. Sinkumva. Ninjye wahimbye ikinyoma kigiye kwicisha Uwera. Ye, Uwera ntiyakoze ishyano abapfumu baragwiye? Nkiza niba bishoboka, bwira Mbanzamihigo yisubireho. Wabeshyeye Uwera? Nabikoze, ngiye kubizira. Ntukabeho, igikorwa cyawe ntigikwiye mwene Rwema rwose, oya. Gira ko tuva indimwe we, uzambuza mihigo kohera Uwera. Itegeko ryatanzwe, byarangiye, abagiye kohera Uwera ubu ngubu rwose ubanza bageze hari mu kibaya cya Bugarama. We, ihute ubabuze, ndakwiyambaje. Nyirana, wicishije Uwera, uhindanyije kwibuka ko nkuguye mu ntoki. Wimpata ibibazo, gerageza ukize Uwera, ndabona imbabazi. Nahingukane rwose imbere ya Mbanzamihigo mubwira ko namugiraga inama hejuru y'ikinyoma, urabona bishoboka bite? Gerageza akize Uwera, unkirize ubugingo. Wemere uhanwe, sinagutumye. Uwangize ishyano nakoze none we yihuse, nazongera rwose gutekereza iby'ubugome. Icuze birakwiye, ni mu gihe wangayishije, witesheje agaciro. Ayowe, ndumva nihebye. Kuki utangirije inama mbere yo gukora ayo marorerwa se? Sinari kubitinyuka, buri mwanya wabaga uri kumwe na Mbanzamihigo. Pu, wataye agaciro, wemera igihano utaba gutabwa. Ndavuma ishyari, ishyari ryo gatsindwa niryo ryankoresheje ishyano. Mbanzamihigo araguhana ye, uvute wongeye ugayisha izina rya Rwema. Webeho wa kigoryo, urarinkoreye, nkuye amata ku munwa, igitangaza ye. Ayiwe! Niko kunduho, urarizwa n'iki? Niba uri data, niba ndi umwana nk'abandi, niba nanjye unkunda nk'uko wakundaga Uwera, dawe ndagusabye wintera agahinda. N'iki se mwana wanjye, ubaye iki? Wirukanye mama umuhora icyaha cye, nzasigara ye ko agiye kwiyahura. Ngo icyaha? Ndabizi dawe, wabimenye, Ruhanga yabikubwiye. Ibiki se mwana wanjye? Ugirire mama imbabazi, yabeshyeye Uwera. Ye, ntabwo Uwera yari atwite? Uwera yazize ubusa, ni mama wamubeshyeye ashaka kumwicisha. Kuki utabivuze kare se wakagoryiwe? Dawe, niba unkunda ubabarire mama, nanze kumugambanira, sinari nzi ko Ruhanga. Genda, genda ubwire nyoko vuba aze hano, ihute ubwire nyoko vuba aze hano. Uramubabarira se? Genda umubwire anyitabe vuba. None dawe. Genda, genda, humura simwica, urwo yapfuye si ruto. Ntakunda kuza, arashaka kwiyahura. Umusize hehe? Ari mu mayira abiri ya Bukunzi, aringinga umuhisi n'umugenzi ngo namwice, imvura imuhitiyeho. Ngaho hogi tugende unyereke ahari, hogi tugende. Ari wenyine, yegamiye umusebe, yayifashe ku gahanga. Genda urebe nyoko, Uwera we yapfuye. Dore ndabona nkunda abagabo aje, reka nsigarane nawe, wenda hari icyo aje kumbwira. Niba uje kubika Uwera ubike na nyina ntaho, ikinyoma cye cyatahuwe. Nabimenye ntinze rwose, nagerageje gukiza Uwera ariko. Byagenze bite? Uwera aracyariho? Nasanze abari bamuherekeje bamaze kumwohera, sinashoboye rwose kumukiza, ngo nazavuga ngo urufunzo. Nta muntu, nta cyabaye, byose byari byarangiye. Nawe wayembura uko ngira rwose. Yafashe urufunzo ruramuhonga. Bidatinze uruzi ruramujyana. Uwera yapfuye? Urihe mugaragu w'ubwoba ngo nkwiturira we? Urihe ngo nguture umujinya? Ni iki? Uwera yapfuye. Uwera uruzi rwamujyanye. Abantu babonye imvura iguye batangira kukuririmba. Ndababuzaga ko narinze ukuri. Wegukane ubutware, uhabwe intebe ya bukunzi, maze nawe uzagirwe inama nk'izo wangiriye uyu munsi. Impinduka databuja. Ibyo nakoze byose nagira ngo ndengere rubanda. Twara bukunzi, maze nawe uzategeke utagira imbabazi. Guma ku ntebe ya bukunzi. Wakoze byose ugaragaza ko uyikwiye. Bizavugwa hehe ko kumbaza mihigo yibeshyeye agahana utagira icyaha? Uri umuntu databuja, mwabura intege nkeya. Sinshobora guhozwa. Imivu iratemba bukunzi nk'uko itemba umutima wanjye. Ariko wigira ikindi umbwira. Nyina ntaho yanyubitseho urusyo. Uwera ntiyari atwite. Itangaje nuko nyina ntaho yahuje ikinyoma n'abapfumu. Ndica nyina ntaho, ndica n'abapfumu n'abavubyi. Yewe ndaba uwa nyuma mu bagwi bukunzi uyu munsi. Mwana wacumuye, reke kwiyahura. Nta zindi nama zawe nkeneye. Kuko Uwera yatakambye tuba twamugira imbabazi. Genda se ntacyo nkicuza. Ibyarangiye byarangiye. Ariko sinzi uwo mbonye yamaye nka mbanza mihigo. Niki? Dore kwibuka. Ari he? Aje kutubwira iki? Niko kwibuka. Ndakwitaba. Niki cyatumye wiha gukunda umwana w'umutware kandi uri umugaragu? Databuja, ukunde kose nanjye ndi umuntu. Vuga icyaguteye ukunda Uwera ye kandi ntazimugire. Ariko se nsubize nde? Nsubize wowe cyangwa nsubize databuja? Subiza ukubajije. Nakunze Uwera databuja, kandi nzi ko gukunda atari icyaha. Uterwa inkota ushyirwe mu nkongi. Wantereye umwana umwaho. Nta soni. Mugaragu mubi. Birakara databuja, umukobwa wawe ariho. Urukundo rudashoboka twakundanye rwakoze ibitangaza. Uje kunshinyagurira cyangwa urashaka ko nkwica? Erega Uwera ariho, turi kumwe, ahagaze ku muharuro. Nintamubona ntuva hano ndakwica. Ndetse nkundabaga mufate. Mufate inkota yanjye mwiyicire. Erega databuja, ndakwiyicira. Ariho. Ndi hano. Singuye se nababeshya. Ndiho dawe. Wambonaga kubera ubwijiji bw'umugoroba. Uwera mwana wanjye, uri muzima? Ndi muzima. Ni wowe uvuga? Ahubwo amaso yatukuye, imyenda yatuse, mba nguhobeye ukumva ko ari jyewe. Yewe we, ni wowe koko mwana wanjye. Ndakubonye. Imana ishimwe. Nababeshya gase. Imana ishimwe. Nshimire kwibuka ahubwo niwe nkesha kuba nkiriho. Kwibu. Byagenze bite? Databuja, ubutumwa ndaburangije, nshobora kukwibwira. Ndakuzi, ngira aho gukukijije Uwera nkugororere. Niba umutwara benyemereye singira icyo ntangaza ntarabona nyira ntaho. Namutumije rwose, ari hafi kugera hano. Ndetse nguriye. Maze umbwire icyo utekereza. Databuja, ariko ntibagiwe ko ushobora guhana no kubabarira. Niko se Kwibu? Ngaho nguyu nyokobusha noneho. Komeza noneho twumve. Nitwa Kwibuka. Iwacu ni Bunyabungo. Ibyo bisubiramo turabizi. Noherejwe na mama ngo nzarengere Uwera. Umwanzi namucira icyo nzamucira icyanzu. Nyoko se ninde azuwera ati? Nyira ntabazi mama. Yaje kumara guzaho mbere Ruzagayura ashaka kwica Uwera. Wimbeshya ruwonzi n'imiranzi ya Nyamunsi. Mama yise imiranzi ya Nyamunsi ashaka gukiza Uwera. Uvuga ibyo wabonye ntugire icyo uhimba. Unyumvira databuja. Mabuja yashatse kwica Uwera kera. Yaje kuraguza mu bikombe by'Ibunyabungo ataha atamenye ko imiranzi ya Nyamunsi yari nyirasenge w'Uwera. Niko sha, ushaka kuvuga ibiki? Mama ni nyirakubana. Ntiyarazi kuragura. Yabitewe na nyirantaho. Ye? Bishoboka bite? Nyirakubana ni ukubyara? Ye? Nyirakubana? Wumva mu ntege aracyariho? Niwe rwose aracyariho. Yanyoreje hano mabuja arabyibuka. Nige mwana rusimbutse ngiye guhana na mama. Niko ye? Wari uzi ntiwanyibwira? N'imyaka yose umaze aha? Iyo nza kukwibwira simba nkijije Uwera. Mabuja yamenya yari kunyanga akanyicisha. Ibyabaye byose rero wari ubizi? Nari mbizi. Uwera namukuye mu ruzi inkombe zarwo zitangiye kumuteraterana ngo nazishinyitse amenyo. Ikinyoma cy'ubugome cya nyina ntaho wari ukizi? Nari nzi ko ngomba gukiza Uwera gusa. Nakurikiranaga buri munsi ibyo mabuja yamukoreraga byose. Niko se wa mugore we, Uwera rwose yaragutwaye iki cyo kugeza ubu ushaka kumwica? Naracumuye yego ndabyemera, ariko hanini nabitewe nawe. Nakugize nte ye kugira ngo utekereze kunyicira umwana? Icyanteye umutima mubi ni uko nariraga Uwera ntunyizere. Nari kukwizera birenze ko nari ngushatse, si nkiyemeza kubana nawe nkamugushinga. Nanjye nari niyemeje kubana nawe, ariko kuva nagera iwawe wahoraga uhangayitse, utekereza ko ubwo ntari nyina w'Uwera ngomba kumugirira nabi. Wifuzaga noneho ko ntera agati mu ryinyo rero nkibagirwa ko Uwera ari imfubyi? Guhora ubitekereza ukabinyereka nicyo cyambujije amahoro. Wari waranshatse unkunze, wari kunyizera. Kuki utabimbwiye ahubwo ugahitamo kwica Uwera? Ibuka narabikubwiraga ukavuga ngo naya nyina wundi. Oya, simbyumva, ntibishoboka nyine. Oya rwose byumve, warananizaga. Wari uzi neza ko ntari nyina w'Uwera, ariko ugashaka ko munganira nyina. None se kuki utabigerageje? Yewe, ntawe ungana nyina w'umuntu, ntaho nabibonye. Kuki se utangishije inama nibura? Nkugisha inama utaranyizeraga? Kuva unshatse ntiwigeze umenya ko ngomba kuba umugore wizerwa, ntagombye kuba nyina w'Uwera. Ni hahandi hawe ndaguhana. Simpaka n'icyaha cyanjye rwose, ariko rero nkwiye imbabazi. Natekereje kwica ni bibi, nanjye ni amagorwa yo kurera umwana wundi yabinteye. Ntagitangaza ye, niko se Nkundabaga, ubwo wowe urabivugaho iki koko? Ariwe wari na nyina ntaho, mwese muri mukuri. Ntuzabura impungenge uzi ko yari imfubyi. Nyina ntaho nawe azabura akantu abonye ufite impungenge. Nyina ntawe rero nta cyaha afite. Icyaha cya nyina ntaho ni uko yatekereje kwica. Ingorane zariho mwembi mwari muzizi, mwari kujya inama mukazikemura. Njye niko mbyumva. Nyirana urananiye, ubugome bwawe buhanaguye icyizere nakugiriraga, birarangiye nyine. Rwose ndasaba imbabazi. Sinatera ku ndohora agahinda, ubundi wari ukwiye gupfa. Ubu ncibye imbabazi mpawe. Ndakubabariye ariko ndaguhana. Guhera none wamburwa icyubahiro cya Mukambaza mihigo. Ariko rero databuja, ntiwirirwe unyimvuguruza, ntabyo unyingingamo narangije. Nikuwe niki wendaga kumbwira ubwo uburakari bwinshi bwambuzaga kukumva? Nari ngiye kukubwira ko umuntu yampamagariye ku iriba rya Bukunzi. Umuntu? Umuntu yampamagaye yari yihinduranyije, ambwira ko ari bumbere icyanzu umwanzi aciye icyobo. Ntiwashoboye kumumenya? Ntabwo namumenye. Reka ntimwibaze byinshi. Uwo muntu nta wundi yari jyewe. Kwibo. Ukijije Uwera umwanzi yaramuciriye icyobo. Nanjye byaranduhije, nagombye kwiyoberanya nemeye kuba umugaragu undi imfura. Kwibuka rero uri icyanzu cy'Imana, wabaye imfura koko, wabaye umugaragu mwiza. Ni koko, cyangwa niba nashoboye gukiza Uwera ni kubw'Imana si kubwanjye. Nta kindi nakugororera. Kwibuka nguhaye Uwera azakubera umufasha. Ndamushimiye. Uwera mwana wanjye, nguhaye Kwibuka, uzamwubahe azagukamire. Ndamushimye rwose. Amaherezo ya Ruzagayura yageze pe. Nkundabaga, ubwire abaturage babukunzi bose batyaza amasuka yabo. Yego ye. Buri wese ahabwa icyati, uwazi itegeko ahabwa igihano. Ndabyumvise databuja. Kwibo, Ndakwitaba. uri icyanzu Imana yaciriye Uwera, ngwino njye kugushimira mu gitaramo. Murakoze rwose. Nibyo koko. Murakoze. Ikinamico.